Ariko mata, uzi ko aribwo nakwitegereza uwo mutwe wawe neza. Turashize none. Ariko se ubundi Eri, ufite ikihe kibazo? Umutwe wanjye hari icyo ugutwaye? Ntacyo ntwaye, ahubwo ni uko hari igihe umuntu abana n'undi ataramwitegereza neza ngo arebe uko ateye. None nibwo mbimenye. Ariko se buriya Eri, utaretse kwijijisha nibwo wabona ubwiza bw'umutwe wanjye? Ubwiza bw'umutwe wawe se? Aha, umutwe wawe ni mwiza, nta nubwo ushaka kuwuvuga nabi. Naringize ngo ushaka kumvugira umutwe nabira, kandi abantu benshi bawifuza bakaba barawubuze. Yego barawifuza kandi barawubuze nibyo, ahubwo wowe nuko utawutanga ngo bawukoreshe. Bawubuze ngo bawukoreshe ute se kandi uba uhari? Kandi buriya wasanga papa wajya gutira inyundo agiye gutera imisumari. Yega ajyayo, none se yakoresha iki kandi ntayo tugira mu rugo? Nose wumva umutwe wawe utabuze icyo ukora ni hehe? Viye warinda ajya gutira inyundo, urwo rutwe uba uri kurumaza iki?